nitugira ibirenge nimugire muheke iyo muri gasabo dukeneye abahinzi batabaza kubigega iyo muri gasabo dukeneye abahinza batabaza kubigega ushaka kunyomoza muri bibiri turimo nyarukira gasabo kangono n'amatongo ziri nyabutongo harasa no muri togo nuzibatiwe kiyoko uzasanga ivumbiriza gusaba amazi imana karinga karinga wo gahera we ibishahusi bishangu gushanga amashaza yo guharika karinga karinga wo gahera we ibishahusi bishangu gushanga amashaza yo gusharika nabajije kimwe kuri kimwe wibyita uburozi ahubwo bisubize kuko ni amateka adakwiriye kugenda atavuzweho kuki akarengane gakorewe umututsi muhaguruka nyamara rubanda yarengana mukumva nta wavuga apartheid ari ryo vangura ry'amoko n'ubugome burenze kamere mwatangije kuva ku butegetsi bwa cyami yahitanye abahutu n'abatutsi batavuga rumwe namwe ibihumbi n'ibihumbi ndetse ibasigira ibisebe ku mutima n'iri vangura mu mashuri kwandika ubwoko mu marangamuntu guheza mu nzego z'ubuyobozi no gutonesha bamwe hagendeye ku bwoko nimwe mwabitangije ariko aho umuzungu ategekeye ko habaho amatora mugatsindwa ku mugaragaro mu cyerekeza y'ubuhungiro mwatinye ko ibyo mwakoreye abahutu n'abatutsi batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwanyu imyaka n'imyaka namwe bazabibakorera kwandika ubwoko byatangijwe nande niki cyabaye ku bwa Kayibanda atari ugukomeza ibyo mwari mwaratangiye indangamuntu irimo amoko yatangijwe nande gupima amazuru byatangijwe nande kwica kunyaga no kwirukana abatavuga rumwe n'umwami byatangijwe nande niki Kayibanda yakoze atagikopeye kuri mwebwe ese ugereranyije ibyariho mbere ku bwa cyami akarengane kariho ku bwa cyami n'uburyo abantu bagabanyijwemo amakarase n'agasuzuguro kariho ubu ngubu ubona mu byukuri u Rwanda mumajije kugera kuyihe ntambwe niki ubutegetsi bwanyu butandukaniyeho n'ubutegetsi bw'igihe cya cyami mudusobanurire muhereye kuri ibi ngibi bitatu ibyo murega ngo mu gihe cyo kwa Habyarimana ngo irangamuntu zabaga mu bwoko byatangijwe nande byatangiye ryari gupima amazuru byatangiye ryari byatangijwe na Kayibanda cyangwa Habyarimana kwica no kunyaga no kwirukana abatavuga rumwe nande azi ubwami ukuntu bwaduhangayikishije urabona imigongo yacu ngo nitwakubiswe wagicucuwe urazi amacumu baduteraga no kuduhagurukiraho wibagije ukuntu karinga birwaga badushahura buri munsi ibyo badukoreye none ushaka kugarura ubwami gitera va mu bantu nago dushaka no kongera kumva gitera nguko ukuntu gitera yatakarijwe ikizere yakomye ijambo gusubiza ubwami abahutu bahita bavuga bati no ikintu cyitwa ubwami mutubwira ibindi ibyo twabonye ku bwami kirahagije gitera ni butangiye ibintu byo gushyiraho ubwami bw'abahutu ibyo birakore batugusezeyeho ntidushaka ntidukeneye no kumva ubwami ibyo twabonye ku bwami bw'abatutsi nyuma twongere dushyiraho ubwami bw'abahutu nabwo buza n'ibindi bibazo genda gitera genda rwiza nuko nk'uko ijambo gitera nawe yashaka kuvuga hose bavuga gitera abahutu bamwanze bubi kubera gushaka gusubizaho ingoma y'abahutu nayo ibyo ngibyo ijambo rya gitera ryarangiriye aho ngaho ntimukazajya mushaka kuzana ibintu byo kugoreka amateka mwica urubyiruko muba mu ruhuburozi mutangire mubeshye ijambo rya gitera ryarangiriye yuko yibukije abahutu ko bagomba kwishyira hamwe bagasubizaho ubwami bw'abahutu abahutu bati twarakubiswe bihagije twarishwe bihagije twaratotejwe bihagije nta kabi kose ingoma y'abatutsi itadukoreye none nawe urashaka kubigarura nuko nguko bavuye kuri gitera
bajya kuri Kayibanda. Nimukazaje mushaka kugoreka amateka. Ubwo mugoreka amateka mamugira ngo abantu bazahore bashkwana, bazahore bicana, bazahore batyaza imihoro n'amacumu. Bazahore buri gihe bicana kugira ngo basimbure ku butegetsi, mwicare mubesha ngo ibintu byagenze gucya, mwigishije amateka meza. Ntabwo Rwanda rwaba ruzima. Ntabwo Rwanda rwava mwicura burindi. Ntabwo twagira umwe n'ubwiyunge tukabana mu mahoro. Nimuzigere mwibwira yuko gucurika amateka bizababesha ku ngoma, ariko ingoma yanyu ntizamara kabiri. Nibazamenya ukuri bazabatahura, kuko na gitera baramutahuye. Namwe rero ubutegetsi bwanyu bazabutahura. Ubuse social media nayo muzi, ubuse kuno kuri mwabaga muzi ko kuzamenyekana. Ngaho nimuvuge gitera, kuki gitera acicetse? Nimusobanurire abantu gitera wigishije ayo mategeko, kuki ayo mategeko abahutu batayakurikije? Niki cyatumye gitera aceceka? Ababahaye ayo mategeko banabasobanurire ukuntu gitera yarangije nabi. Byatewe n'iki?